Murakoma murakoma aho muherereye hose abanyarwanda kazi y'abanyarwanda nizere ko mumeze neza uyu munsi rero ndashaka kugira ngo twisekere dufungure umutima ni weekend twisekere ndashaka kugira ngo mbabwire yuko uyu munsi mu byukuri hari igihe kizagera umuntu akibagirwa ikinyarwanda burundu niba uri mu mahanga wasubira i Rwanda ibintu byose ugasanga byari bagiranye nanjye ndakeka mu minsi iri kuza mikeya mikeya nshobora kuzibagirwa ikinyarwanda nubwo maze iminsi myinshi cyane nibera mu mahanga hari umwari rero waje i Rwanda mu by'ukuri biragaragara ko ikinyarwanda yakibagiwe burundu yari amaze imyaka ibiri gusa mu mahanga kuko gahunda nje no kuba ndi hano ndashaka gukora ikintu hano mu Rwanda because I can't just sing, you know I'm really sorry because ndi gukoresha icyongereza birangora ninjiye mu Rwanda uyu munsi ni wa gatatu so kugira ngo mbe muri system y'ikinyarwanda biri kunshanga kenshi it's not because I don't like it, but sorry. Two years, almost 2.5 years without come. So it always happens. I'm not always with Rwandese these people. Okay, let me show you in Rwanda. Na gomba ndi kumwe n'abanyarwanda keshi. So bilangora na naho murira nabo. Sanga barakibagiwe. Yeah, ntabwo nyibagirwa ariko nk'ubu naje kugira ngo ninjira muri sisteme ndumva namwe aho muherereye mu by'ukuri niba uri mu mahanga mbyira niba wibagiye ikinyarwanda mu by'ukuri bibaho yuko wibagirwa amagambo amwe namwe ariko waba wakibagiwe cyose umbyira aho hasi mu by'ukuri niba wibagiye ikinyarwanda ntiwibagirwe guseka uyu munsi rero ni weekend ciao ciao